sanga turi maso igihe cyose agarukamo se twaba twiteguye. Haleluya, amen. Reka dushime Imana cyane ko yabanye natwe kandi yabanye natwe, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Nabonye hano abantu ngiye nzi amasura atandukanye, twagiye tubana ahantu hatandukanye. Reka dushime Imana cyane rero kuko yadufashije. Imana ishimwe. Mbere y'uko rya mbere mugiye gusuhuzanya, sibyo? Mugiye gusuhuzanya, mube musuhuje nanjye. Buri wese nasuhuze mugiye muhuze umufitanye, ndahita menya ibyo ari byo. Hajya mu iteraniro ry'umuryango uyu munsi, ndareba ubwuzu mu bikorana. Ndabona ubwuzu ari bwinshi. Biragaragara ko imiryango ya hano ishobora kuba imeze neza cyane kandi ibanye neza. Reka turebe umugore n'umugabo bicaranye, nibazamure ikiganza turebe. Amen, amen, amen. Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma umugabo n'umugore ufite uwo bashakanye baticaranye n'ibantu, uzamure ikiganza uhaguruke mbere y'icyo dukora. Tugiye kubikemura neza. Wenda ikibazo wenda ni bano bari muri korali kugira ngo bise uburyo bwa korali, kereka niba umudamu ari muri korali, ntabwo ahari. Ngo aba bari muri korali bo turaza kubasonera, sibyo? Turaba tubiboneye ku mpamvu z'inshingano bari gukora. Nabari hano ku ruhimbi abandi, buri muntu wese nasanga bashakanye bicara. Ubundi byo wibaje kuniyo mabwiriza amashyashya aturutse ibukuru. Reka tubirebe neza ko bigenda neza, hanyuma mbere yo gutangira byagenze neza. Mbega akavuyo nzanye hano. Ubwo ntutaherukaga kwicarana nawe nibura ahita aprofita irya none. Yesu ashimwe. Mugire vuba, tumufite iminota mikeya kandi turashaka kuyibyaza umusaruro. Turashaka kwibyaza umusaruro, mugerageze kuhungira vuba. Nabitunganije, nagira ngo mpite n'abasaba ibyo bite bibakamenyeroka, ako kumutiye mutikirize, ibyo bite bibakamenyeroka kanyu rwose mu bihe byanyu byose. Kereka mu gihe cy'inshingano zidasanzwe, ariko niba muje mugira akamenyero ko kwicarana biraryoha cyane. Niba ari icyo biryohera cye ntabwo mbizi, wenda mwebwe wenda bishobora kuba bitabaryohera ariko ubwo bizajya bibaryohera, ariko biraryoshye. Imana ibaha umugisha. Hanyuma nyuma y'akavuyo maze guteza rero, ariko akavuyo keza, sibyo? Akavuyo keza, ndumva ngiye guhita akomeza. Mperuka hano mu mwaka nari kwibuka neza, ariko hano ndibuka twahagiriye ikiganiro mpaka n'abagorozi. Urabyibuka? Icyo gihe rero ndumva ariko mperuka hano mu gihe twakoraga ibyo biganiro, kandi ni ibiganiro byasoje neza, byagenze neza cyane. Ubwo ndumva ntabwo ntinda rero, urumva yuko ahangaha ndahasanga abantu, ntabwo nisanga gusa, bakunda kuvuga ngo ni ukwisanga. Ndisanga kubera ko abasanga bameze hamwe, ni kimwe nanjye. Uba unasanga bagenzi banjye turi umwe, bivaho ni nk'aho nisanga. Imana rero ihabwa icyubahiro, Imana ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo muri kano kanya twinjire mu cyigisho, kandi icyigisho gikomeye cyane, nshaka kunoza mu agaciro kandi buri muntu wese kikamufasha. Ndagira ngo twige amagambo akomeye afite umutwe uvuga ngo amakuba ya Yakobo. Amakuba ya Yakobo nicyo nshaka ko tuganiraho. Reka twicishe bugufi mu mitima, dusenge Imana.
Data wera mubyeyi udukunda turagushimye uhabwe icyubahiro. Tunejejwe cyane nuko wadutoranije kandi tunejejwe cyane nuko wazanye ijambo ryiza ry'umwuzuro ribasha kutumenyesha inzira nziza tugomba kunyuramo. Turagushimye uhabwe icyubahiro. Muri aka kanya mwami tugiye kubungura ijambo ryawe, ubane natwe, utuyobore, utwigishe kandi he kugira umuntu uva atahanye ubusa. Reka imitima yacu biyoborwe n'ubushake bwawe, imbaraga yawe imanukire imitima yacu kandi ikintu giturutse mu ijuru gihereza imitima yacu yumagaye. Tukwambaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amakuba ya Yakobo. Ndagira ngo buri wese ufite Bibiliya arambure mu gitabo cy'Itangiriro. Buri muntu wese ufite Bibiliya arambure mu gitabo cy'Itangiriro. Itangiriro cya 3:2 hatubwira igitekerezo kijyanye n'ibya Yakobo. Urabizi neza ko Yakobo ni mwenende. Mwenende ni mwene Isaka. Isaka wabyawe nande? Nande? Iyo umuntu ari gusubira inyuma bikunda kugora abantu, keretse iyo umuntu agibe. Iyo mvuga ngo Aburahamu yabyaye nde, mwari kuvuga ngo Isaka mu buryo bworoshye. Isaka abyara Yakobo, ariko gusubira inyuma hari igihe bigorana. Ariko Yakobo yari mwene Isaka, Isaka akaba mwene Aburahamu, kandi Aburahamu akaba ari sekuruza w'abizera w'amahanga yose. Hanyuma rero ubwo tugiye kureba kuri Yakobo, Yakobo uyu nguyu izina rye hari icyo risobanura. Nibyo bakunda kwita Jakobo, nibyo bakunda kwita Jacques, bakunda kwita James, bakunda kwita, bagira amazina menshi. Hari n'abongeraho bitewe n'indimi zitandukanye bakavuga ngo ni Jacobisi gutyo. Ariko ni ibyo ngibyo. Uwo nguwo ni Yakobo. Yakobo uyu nguyu izina rye risobanura ngo iki? Risobanura umuriganya. Mu by'ukuri izina rye risobanura icyo yakoze. Icyo yakoze gisobanurwa n'izina rye. Mbese kuri Yakobo izina nicyo ryabaye umuntu. Mu Kinyarwanda baravuga ngo izina nicyo? Nicyo muntu. Yakobo yabaye umuriganya. Ariko ntabwo turi butinde ku buriganya bwa Yakobo. Uburiganya bwa Yakobo abamushaka n'ubundi burabibona mu gitabo cy'Itangiriro ahagana mu bice bya 27 mu byaho. Nureba neza muri Itangiriro igice cya 27 ni uri busange uburyo nyina wa Yakobo ari we Rebeka yohereje umuhungu we ari we Yakobo kugira ngo yibe umugisha. Umugisha wari ukenewe abana b'imfura. Hanyuma baratekenika we na nyina kugira ngo agende awufate. Noneho umwana w'imfura awuhombe, hanyuma ujye kuri Yakobo. Ibyo rero murabona mu gice cya 27 yarabimoheje uhere ku murongo wa mbere uragenda ugere ku murongo wa 17 barabisobanura. Iyo uhere ku murongo wa 18 ukagenda ukageza ku murongo wa 29 hatubwira ibijyanye n'uburyo Yakobo yahawe na se umugisha. Ni ukuvuga ngo Yakobo barabitekeretse ibyo batekeretse, hanyuma Yakobo abona umugisha se amwaturiraho. Kandi icyo gihe iyo umubyeyi muri urwo gihe cyane cyane bari abakurambere bakomeye mu byo kwizera, iyo baturiraga ku bana babo imigisha cyangwa se bakaturira imigisha ku baribo bose, imigisha barayibonaga. Na bugingo n'ubu ababyeyi barizera iyo basabiye umwana umugisha arawuhabwa, kandi bamusabiye umuvugo kubera kwitwara nabi nabo yageza gute yawubona. Nazo mpamvu abana bakwiye kugeza gute? Bakwiye kwitonda bakumvira ababyeyi babo, kuko aramutse akurakariye, aramutse ababaye ukamuteza agahinda akimyoza akababara akakuvuma bishobora kukugenderaho. Na bugingo n'ubu ibyo biracyabaho. Ariko noneho twigarukire kuri Yakobo. Yakobo asaba umugisha hanyuma arawuhabwa. Igihe cyo gufata umugisha kwa Esawu kiba kirageze. Hanyuma Esawu yere ku murongo wa 30 ukageza ku murongo wa 40 hagaragaza uburyo Esawu yashatse
ariko mushatse akeka gute arabura se arabugira ngo mwana wanje umugisha namaze kumutanga undabarira cyane ngo ati data ndese nta nakantu na gato wazigiye nta mugisha na muto wazigiye cyane kibazo gikomeye cyane kugira ngo umuntu abure umugisha kandi agombaga kubona umugisha hari abantu benshi cyane bazabura umugisha bagombaga kubona umugisha ndatanga urugero k'umuntu wabaye mu itora ry'abadivantisi umunsi wa karindwi yagize amahirwe yo kubona umucyo mwinshi cyane yagize amahirwe yo kubona byinshi cyane yagize amahirwe yo kwiga ijambo ry'imana yagize amahirwe yo guhura n'ababwiriza yagize amahirwe yo kubona bibiliya yagize amahirwe yo kubona umwuka w'ubuhanuzi yagize amahirwe adasanzwe yo kubona uburyo yabona umugisha ariko hari abantu benshi bazabura umugisha kandi bari bakwiye kubona umugisha nta cyagombaga kubanyaga Esawu yabuze umugisha ariko nawe hari igihe yari yawutanze turimo turajyana uretse ko yawuriganijwe ariko nawe yari yaragize uruhare mu gutanga iki uwo mugisha kuko hari igihe yawuguze awuguranye ibishyimbo ibyo kurya aravuga ati uwo mugisha ntacyo umariye yihera ibishyimbo yirire ngo yari avuye guhinga hanyuma umugisha we arawutanga arawugurisha igihe kigeze barawutwara bawutwaye byitwa ko bawuriganije ariko nawe ubwo yari yaragize uruhare mu kuwureba nabi yari yaragize uruhare mu kuwutanga nubura umugisha bishoboka yuko hari ikizaba kikubujije umugisha ariko nawe ubwawe uzaba ufite uruhare mu ibura ry'umugisha kandi umugisha ni ukuzasanganira yesu ukamusanganira ukiranuka kandi ukabona ubugingo buhoraho uwo ni wo mugisha udasanzwe iyo uvuye ku gice cya 41 igice cya 27 ukagenda ukageza ku 46 hasobanura uburyo Esawu yashatse kwica Yakobo kuko yamuriganije umugisha ibyo ngibyo ntabwo ndi buhitireho cyane hanyuma reka twigarukire hahandi twari turi ubwo icyo gihe Yakobo byabaye ngombwa ko ahunga ahungira kwa Labani wari musaza wa nyina arahaba yarahunze aratunga agira amatungo agira abana mbese aratunganye ariko icyaha yakoze icyaha Yakobo yakoze cyakomeje kugenda kimugarukaho icyaha Yakobo yakoze cyaramuremereye cyane icyaha cyo kuriganya umugisha cyaramuremereye kiramuhunza aramuhungera ngo umunyabyayuka nawe ugiye cyo gute nawe umwirukanye kiramuhunza akarara ijoro afite umurego waremerewe akirwa akiriza nk'amaremerewe amara imyaka myinshi umutima unyihagura kubera icyaha yari yarakoze iyo tugiye mu itangiriro rero igice cya 32 ubwo ni ho tugeze igice cya 32 reka duhere ku 41 kuri biriya zimwe ni igice cya 31 umurongo wa 55 baravuze ngo Labani azinduka kare mu gitondo asoma buzukuru be n'abakobwa be abasabira umugisha Labani aragenda asubira iwabo kabiri ari naho umurongo wa mbere wenda muri biriya 92 waba ufite Yakobo akomeza urugendo abamarayika b'Imana bahura nawe Yakobo ababonye aravuga ati aba ni umutwe w'ingabo z'Imana yitaho abantu Mahanayimu Yakobo akomeza urugendo aragenda ariko aza guhura n'umutwe w'ingabo kandi izo ngabo zari iz'abamarayika Yakobo atuma intumwa ngo zimubanzirize zijye kwa Esawu mwene se mu gihugu cyiza yiri mu ishyamba rya Edomu arabategeka ati muzabwire databuja Esawu muti umugaragu wawe Yakobo ngo yabanaga na Labani ageza ubu kandi muti afite inka n'indogobe n'ibikumbi n'abagaragu n'abaja none
yawe adutumye kuza kubikubwira databuja kugira ngo akugirire umugisha. Yesashimwe. Hari abantu benshi batigeze bashaka ko bene wabo bagira aba bagira umugisha. Hari abantu benshi batigeze batekereza kuri bagenzi babo bahemukiye bakabona basange babasaba umugisha bakeneye kubagira umugisha. Hari benshi bashobora kuba barakoze amarorerwa muri Jenoside na bugingo n'ubu akaba agitunze ibyo yari yagerageje gute ibyo yasabuye. Hari abantu benshi bashobora kuba hari abantu bafunze mu kingo cyabo kandi amakosa aribo bayakoze ariko ntibimenyekane bakaba na bugingo n'ubu abandi bari kuborera mu magereza ku bwabo. Ariko Yakobo we atekereza kuri ibyo hanyuma ngo aravuga tuva ngo atuma intumwa azibwira ngo muvandimwe icyo gihe ntabwo yari akiri ikindi ahubwo noneho yahindutse iki databuja. Bigaragaza kwicisha bugufi kwa Yakobo. Yakobo noneho agiye gusanganira mwene se ariko afite ubwoba bukomeye cyane icyaha yakoze kiramurya. Hari abantu benshi bakoze ibyaha ibyo byaha bakaba bakibyibuka ariko na bugingo n'ubu bikaba bikiri mu mitima yabo ariko bakaba bataratera intambwe yo kubyatura bakaba bataratera intambwe yo kubyiha ibyo byaha bizabagaruka batiha. Yakobo rero afata urugendo rukomeye cyane aragenda abanza gutuma intumwa hanyuma kugira ngo zibanze zigere kuri Esawu bajye kubonana. Hanyuma intumwa za Yakobo zimubwira yuko Esawu aza. Ibyo urabibona guhera ku murongo wa karindwi w'igice cya 32 ugeze ku murongo wa 22 ndetse byabaye ngombwa kubera ko yaragiye kumusanganira afite amatungo n'ibintu byinshi yohereje intumwa zijyana icyo nakwita iyabo zijyana iyabo niba nabyita iyabo baravuze hano ku murongo wa masome mbere ku murongo wa karindwi masome izo ntumwa zisubira aho Yakobo ari ziramubwira ziti twageze kuri mwene so Esawu kandi araza kumusanganira azanye n'abantu 400 azanye abantu 400 ariko umuntu aramutse yarakwiciye nako uramutse warahemukiye umuntu uramutse warabubangamiye hanyuma waza kumureba bakakubwira ngo ari buzane abagabo 400 wabitekereza gute? Uretse kwicukizwa n'abantu wakuta ibintu karabaye yesashimye. Ariko abantu 400 bagiye kuza gusanganira Yakobo. Yakobo atekereje abantu afite asanga ntaho bahuriye n'abo ngabo yibaza uko bigiye kugenda ahita asanga Esawu aramurimbura ubwe n'abana be n'abagore be n'abuzukuru be n'ibikumbi ye nta kintu na kimwe kiri busigare asanga Esawu araza kumurimbura. Ariko Yakobo mu mutima we yari yamaze kugenza gute? Yari yamaze kwihana yumvaga Imana iramutibukije urwo rubanza atazongera gukora abantu bayagejeje gute yakoze. Mbese wowe uhagaze ute? Umaze gukora amahano angahe nyuma yo kugeza ku itorero? Usibye ko byanashoboka ko waraje ku itorero wenda utarihanye cyangwa warihanye. Hari abantu bagira amahano bakora bitewe n'uko n'ubundi batigeze bihana ntabwo bigeze bahurira na Yesu mu mibereho yabo ariko bakaba barabatijwe bakaba baririmba bakaba baterura intebe bakaba bafata biriya bakaza kugira bakiga bagakora akarasisi bakagira gute ariko ntabwo bigeze babonana na Yesu Kirisito kugira ngo akore ku mitima yabo abakize ibyaha byabo hanyuma bahindurire amateka. Hariho abantu batigeze bahura na Yesu Kirisito bityo bakibona mu cyaha bihoho ariko ntibamenye aho byaturutse kumbe nta mbaraga bafite kunesha icyo cyaha. Abo nabo bariho. Wowe uri rubanda. Hari n'abandi bahura n'urugamba bakagenda bava mu cyaha batabishaka rimwe na rimwe n'uburangare bukabaho ibyaha bikagenda bigwaho. Ibyo nabyo ni ubundi bugabane. Wowe uri rubanda. Mbese warihanye warakijijwe mbese wahuye na Yesu Kirisito mbese yahinduye amateka
cyagenze gute igihe Yesu bwamubaga. Mbese wabibwira abantu bari hano ukababwira utuva Yesu nahuye nawe yagenje gutya yankoreye ibinini cyangwa nta makuru ufite nta byo uzi ntuzi ibyo urimo ntuzi aho waguye ntuzi aho uri ntaho ugana byose biravanze. Ni ikintu buri muntu wese akwiye gutekerezaho kandi bivuga birakomeye cyane. Abantu bumva ko bikomeye muzakora ibiganza turebe. Abantu bemera ko ibi ndi kuvuga bikomeye cyane muzakora ibiganza ndebe. Imana ibavugisha ibi bintu birakomeye cyane kandi mubyiteho. Umurongo wa karindwi reka twongere dusubiremo karindwi tatu kabiri umurongo wa karindwi. Izo ntumwa zisubiraho Yakobo ari ziramubwira ziti twageze kuri mwene zo Esawu kandi araza kugusanganira azanye n'abantu 400. Yakobo aratinya cyane ahagarika umutima. Abantu bari kumwe na we n'ibikumbi n'amasho n'ingabiya abigabanyamo imitwe ibiri ati Esawu yatungukira ku mutwe umwe akawurimbura usigaye wakira. Urumva ko yari afite ikibazo? Yego. Murongo wa cumi kandi Yakobo arambaza ati Mana ya sogokuruza Aburahamu Mana ya data Isaka Uwiteka ntiwambwiye uti subira mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu nanjye nzakugirira neza. Ku mbabazi zose n'umurava wose wagiriye umugaragu wawe sinari wiriye guhabwa we n'icyoroheje hanyuma y'ibindi kuko namutse Yorodani yimfite inkoni isa none mpindutse imitwe ibiri ndakwinginze ugize mwene data Esawu kuko mutinya ngo ataza akanyicana n'abana n'abanyina. Nawe warambwiye uti sinzabura kukugirira neza nzahwanya urubyaro rwawe n'umusereri wo ku nyanja utabarika. Yakobo ajya n'Imana Mana yanjye ntiwambwiye gutya na gutya Mana yanjye ntiwambwiye gutya na gutya Uwiteka ntiwambwiye gutya na gutya none se isezerano ryawe ryaba rigiye kuzimira ese bihagaze bite? Hari abantu bazi gusenga bagasabana n'Imana bikomeye kandi bagasabana n'Imana bafitanye amasezerano nayo bazi gusenga bashyigikije ku masezerano y'Imana. Hari n'abandi basenga mu cyuka gusa ari ugupfa kurwimanira batazi ibyo barimo. Iyo mitwe ibiri y'abasenga irahari kandi iratandukanye cyane. Wewe uri mu bandi mbese mu by'ukuri hari amasezerano wagiranye n'Imana ku buryo uri gusenga uba usenga uyibutsa amasezerano mwagiranye ufite imbaraga zo gusenga kuko byumvikana kuri kuvugana n'Imana neza. Icyo ni ikibazo cya kabiri. Abo basenga baratandukanye pe. Iyo ni imigabane ibiri iba mu itorero. Hari aba ari ba gukurikira izindi basenga gusa kimwe n'uko baza gusenga ariko nta masezerano bafitanye n'Imana afatika yumvikana bavuga ngo Imana yabwiye gutya Imana yasezeraniye ibi mbishikamyeho hanyuma ngo bafate Uwiteka ku ijambo rye no ku isezerano rye. Mbese wowe uri muntu ki uhagaze ahagaragara? Yakobo asenga yishingikije ku masezerano yagiranye n'Imana. Reka babwire ku murongo wa cumi na kane niho tugeze. Haranditse ngo aharara iryo joro yenda ku byo yari afite kwa Esawu mwene se ho impano ihene n'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'intama z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'ingamiya z'ingore 30 n'imicanga yazo yomaga n'inka 40 n'amapfizi 10 n'indogobe z'ingore 20 n'ibyana byazo 10 abiha abagaragu be umukumbi wose ukwawo. Arababwira ati nimujye imbere nimunjirwe mujye gushyira intera hagati ya y'umukumbi n'undi. Abwira ugira imbere ati Esawu mwene data nimuhura akakubaza ati uri uruhande kandi urajya he kandi n'ibyo ushoreye ni ibyande? Maze umubwire uti n'iby'umugaragu wawe Yakobo n'impano uhawe databuja Esawu kandi dore nawe ari
ari inyuma yacu maze abitegeka n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'abakurikiye iyo mikumbi bose ati abariko mubwira Esawu ni mumubeda kandi muti dore n'umugaragu wawe Yakobo n'umugato kandi muti dore n'umugaragu wawe Yakobo ari inyuma yacu kuko yibwiye ati ndamuruza impano zigiye imbere maze nyuma tubonane ahari aranyemera nuko izo mpano zimujya imbere aharara iryo joro n'umutwe w'abantu be igitekerezo cya Yakobo ndagikunda cyane korari uraho nta mwanya mfite nta mwanya dufite uhagije bamuhaye imikoro aho dukeneye buri wese agakora n'ikambuye korari barihaye umukoro ngo nimwibuke igihe mwashwanaga kuri korari mugatuka mwiyunze cyane ariko umurimo w'imana wagenje gute warakomeje ibintu byarakomeje ariko ikibazo mbese mwihangiye cyane si byo abagore n'abagabo bicaraga ahangaha najyaga mbabwira ngo ibuke ejo bundi ya mishwaro mwari ufite mbese byarangiye nanjye byarangiriye cyarangiye gute cyakemutse byari gute abana barimo hano najyaga kubabaza ngo mbese ko muzi neza uburyo ababyeyi banyu mwabatesheje umutwe ibyo mukaba mubizi neza mukaba muzi imibanire mufite mukaba muzi iteka ugatekereza ejo ibuka utekereze ko cyagenze gute ese ibyo ngibyo harya ubu ngubu konte wabipakijeho ibyo byaha ko wagiye ubibika kuri konte ikaba igipakiye hari iyo konte wigeze uyihunura wayihunuye cyane isashimu ibyo murabyumva neza kandi noneho buri muntu wese atekereze buri wese natekereze ko afite konti yabitseho y'ibyaha ukivuka wafunguje konti konti buroke murayumva ya konti ushyiraho amafaranga nyine bakazajya bakungukira konti y'ibyaha wajya upakira hehe ejo ukubise umuntu umushyize kuri konti urabikije ejo wibye ikaramu uri umwana wenda wibye ikaramu itushi ushyize kuri konti ejo ukubise umuntu muri korari konti ushyizeho ejo n'ubundi yakora imushwane mu rusengero bwaniguranye ushyize kuri konti ejo n'ubundi umukuru w'itorero uteye umukobwa w'abantu n'undi mukuru w'itorero inda ushyize kuri konti umugore n'umugabo barasambanye ahantu kandi arabizera kuri konti bashyizeho ari abapagani bashyizeho kuri konti konti mbese yamaze kugenda konti boke yamwuzuye ubu ngubu irimo iraboga none ikibazo ni kubaza izo konti hajya muzazihurura ryari mbese muzihana icyaha ryari kugira ngo iyo konti muyivaneho neza mu buryo butangire kuri ze ikintu gikomeye cyane buri muntu wese agitekerezeho konti y'icyaha byanjye niba nagiye nagize mu mibereho yanjye yo guhura na Yesu kirisito nta mwaturira icyaha byanjye nicije bugufi kandi mwumva mbabajwe n'amakosa yanjye mwumva mbabajwe n'icyaha byanjye narangiza nabi mwaturira hihana icyaha byanjye mvuye iruhande imana ikampamaho n'umutima imana ikamuranira imana ikagira undi udasanzwe imana igatuma ibyo nakundaga ari byo namba ibyo nabaga ari byo nkunda imana ikamfasha ntaturira icyaha kuri bagenzi banjye nkababarira na nawe mbese tukaba tubanye amahoro ibintu bikajya muri gahunda abantu bose bakeneye gutekereza kuri icyo kandi umuntu kitari cyaba mu mibereho ye aracyafite konti iri boroke kandi iyo konti ntabwo yayinjirana mu ijoro ntabwo byashoboka hari abo baguye amafaranga yabo baguhaye amadeni uraza urapfukama urabizi abantu basaba amadeni uraza rwose uyisaba neza wicije bugufi umugaragu wawe umuja wawe bimeze gutya ariko kugira ngo uzamwishyure byabaye ikibazo ku buryo ibintu byarakomeye cyane na bugingo n'ubu mbese iyo konti wakoze iyo uzayimurukura ryari bitekerezeho neza umurongo wa 23 wa cya gice cya 32 baravuze ngo abyuka muri iryo joro uwo ni Yakobo akina na marayika w'imana abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abandi
numwe yambuka icyambu cya Yaboki arabajyana abakutse umugezi yambuka n'ibyo yari afite byose Yakobo asigarayo wenyine haza umugabo aramukiranya bageza mu museke abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo ku nyereka yita ku rye umutsi wo ku nyereka yita ku rya Yakobo urareguka bagikirana uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse aramusubiza ati simurekura utambaye umugisha aramubaza ati witwa nde aramusubiza ati ndi Yakobo aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isirayeli kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mu izina ryawe aramubaza ati ni iki kimuteye kumbaza izina ryanjye amuherayo umugisha tuze kwamena amuherayo iki amuherayo umugisha Yakobo yita aho hantu Penueli ati ndebesheje Imana amaso sinapfa izuba rirasa akirenga Penueli acumbagizwa n'ikibero cye ibyo nibyo bituma Abisirayeli batarya umunsi wo ku itako uri ku kibero na bugingo n'ubu kuko wa mugabo yakoze ku mutsi wo ku nyonga y'itako rya Yakobo Yesu ashimwe abadivaniste muraho neza abantu ariko se abantu tubere bazi babwira ikintu gikomeye cyane kibareba uburetwa amaso abenshi uretse kutarya uwo ku nyonga y'itako ubutaha ntabwo muryana n'intuza n'amababa n'imbi n'icyo cyose n'abantu bafite mbese si uguhekerana bikajyana ubwo kandi nako gateye sibyo kagezeho cyane kagezeho abadivantisite bafite ubusobanuro bwinshi batanze bubarengera ku byo toke kuko bafite amafilosofi menshi atuma bitaza bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi kandi bakabasha kubona ubusobanuro batanga ibyo nabyo uzabibazwa numva nta cyatwikiriwe kitazagenda gute kitazatwikururwa ibiba Yesu ashimwe Yakobo ikindi tubonye aha Yakobo ngo yagiye imbere ajyana amaturo kandi yari agiye gutura mwene se kugira ngo amusabe imbabazi twebwe ntabwo dusaba gutanga ikintu cy'ibyaha twebwe niba tugomba gutanga wenda nawe ntabwo yari ikintu cy'ibyaha bwa buryo bwo kugira ngo jari yawe yari atanze kugira ngo nibura Yakobo Esawu amenye ko Yakobo aje neza ataje nabi nka mbere Yesu ashimwe hari igihe ugenda ugiye kureba mugenzi wawe ugiye no kumwaturira warangiza ukagenda nabi nk'uko wagiye mbere hose ubwo urabizi rero hari ukuntu ngo byagenze ngo nyine ngo ntibyagenze neza urabizi hari ukuntu watakaje hanyuma nanjye ngo sinzi ukuntu nagize gutya gukubita agashyi ubwo bari baratumira se bijya bibabaho ngo basi ngo basi basi niba bumva ko babashe kumbabarira ubwo umuntu arihanira basi ubwo rero ibyo bikunda kuba ku bantu kandi abantu bakibwira ngo muri iyo byakemutse nyamara kuri konte bandikishijeho umutima akubwiye yuko wakoze icyaha urangije none urangije urabitwikira wongera kuri cya bindi by'ejo wongera ku by'ejo bundi wongera ku bya kera hanyuma biragenda binuka ikirundo warangiza ukavuga ngo navuze za basi ntabwo zikiza ugomba kwemera ibyaha byawe kandi ukabyatuma reka twegere imbere Yakobo twabonye neza ko ngo yakiranye nande na marayika ngo yaraje aramukiranya ijoro ryose aramukiranya ngo barakirana Yakobo mu mutima yaravugaga ngo yavumbuye ko ari marayika aravuga ati ntabwo ndi bumure ko natambaye iki atabamurije ariko Yakobo yakundaga umugisha ngo nimugende mubwire Esawu ngo umugaragu wawe akugirire umugisha data wambeshe umugisha data rwose mbeshe umugisha mbese Yakobo mubye mu bwongo bwe yarotaga ikitwa iki umugisha ni nacyo cyatumye Yakobo abona iki umugisha Uwiteka aravuga ngo muzashaka kandi muzambona nimushaka mu mutima wanyu
bose hari abantu batajya bashaka umugisha hari abantu badakunda umugisha bavuga mu kanwa ariko ibikorwa byo gushaka umugisha bikaba bice cyane abo rero abantu badashaka umugisha ntabwo bazabona abamushaka bazageza gute basaba turi ku makuru ya Yakobo Yakobo rero bibayeho hanyuma bigenda gutyo ese ibyanditswe bivuga iki intambara ikomeye yo mu gitabo cy'intambara ikomeye turera ku bijyanye n'umugisha wa Yakobo mbese aya makuba Yakobo yari arimo ntayahe mbese yakobo byari bimeze gutya aya magambo niyo turi busome kandi imana nidufasha turaba tugiye kwerekeza ku musozo paje 431 intambara ikomeye aranditse ko ubwiza abatoriza bari intandaro y'ubwamba bwa gikristo maze amadini n'ubutegetsi bw'isi bikifataniriza hamwe kwakira abantu kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru ariwo dimanshe umubare muto w'abazinangira bakanagukurikiza ibyo rubanda nyamwinshi bategeka abenshi bazaba ari abahe ni abazica amategeko y'iki y'imana abazajya mu ruhande rw'imana ngo bazaba ari umugabane muto cyane haza abazajya mu ruhande rw'imana ni bake cyane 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 wegereho ngo cyane yewe ibyanditswe byera bigaragaza ko na mbere y'uko akaga katugeraho abenshi mu bo twari turi kumwe na bo ngo bazava mu mirongo yabo ngo bajye kwifatanya n'abandi amategeko y'imana kandi ngo icyo gihe ngo bazaba babona ibintu kimwe umubare muto w'abazinangira bakanagukurikiza ibyo rubanda nyamwinshi bategeka bazahindurwa ibishungero mu isi bazahindurwa ibishungero mwihangane mukomere mwihangane ariko hazategekwa ko izo nyewe zihangana kurwanya itegeko ryashyizweho n'itorero na leta zidakwiriye kwihanganirwa ko ahubwo ibyarushaho kuba byiza ari uko bababazwa kuruta uko isi yose ijya mu rujijo no kudakomeza amategeko ni amategeko y'iki nayashyizweho n'abantu ariko y'imana yo ntabwo yitaweho hepfo baravuze ngo mu myaka isaga 2000 ishize ikirego nk'icyo cyashyizwe kuri kirisito ashinjwa n'abatware ba rubanda kayafa aravuga ati mbese nimutekereza ko ari byiza ku bwacu ko umuntu we yapfira abantu kuruta ko ubwoko bwose bwarimbuka icyo kirego na none kizaba nk'igisoza iteka rizacirwa abaziririza isabato y'itegeko rya kane rihamya ko bakwiriye igihano kirusha ibindi kuba kibi maze bagaha abaturage uburenganzira ko nyuma y'igihe runaka bazabica ubugatolika bwo mu gihe cyashize n'ubuporotesitari bwahakanye muri iki gihe cya none bizihuza kugira ngo bigirire nabi abakurikiza amategeko yose y'imana bizabaho cyangwa ntibizabaho niyo byatinda bigenze gute witegereze kuko kuza ko kandi bizagenda gute ntibizahera ibyo niko bizagenda baravuze ngo ubwo ni bwo bwoko bw'imana buzashyirwa mu mibabare n'impagarara byavuzwe n'umuhanuzi ko ari igihe cy'amakuba ya Yakobo igihe amategeko ya leta z'isi amategeko y'itorero muri rusange igihe umuprotesitari buzaba bumaze kwishyira hamwe bwamaze kwishyira hamwe hanyuma bwarangiza bukarambura ikiganza bukakirambura bugaturika bw'irema ibyo nabyo byagenze gute byabaye ngo icyo gihe hanyuma ibyanditswe byaragera kwa ngo igihe bizaba ngo hazajya hashyirwaho itegeko ngo rirwanye isabato ryo mu gihe imana yatanze mu gihe kirema icyo gihe rero nibwo hazaba ikibazo gikomeye cyane noneho rero hano baravuze ngo igihe bizaba ubugatulika bukamara kuba bwafashe ingamba hanyuma umuprotesitari bwahakanye ko muri iki gihe nabwo bwamaze kwihuza na roma bugahita bufata ingamba hanyuma bagahita bemeza za leta nazo zigahita zibizamo leta umuprotesitari ndetse n'ubugatulika byarangiza bikihuriza hamwe bigahita bishyiraho amategeko cyane cyane bigatereka abantu ko bagomba gusenga ku cyumweru by'agahato icyo gihe nibwo noneho ibintu bizabikomeye cyane abana b'imana ngo bazahita binjira mu gihe cy'umubabaro wiswe umubabaro wande
wa Yakobo. Impamvu bise umubabaro wa Yakobo ni uko icyo gihe Yakobo yari afite ikibazo, kandi ikibazo yari agifitanye n'uwahoze ari umuvandimwe we. N'ubundi natwe ikibazo kizaba kiri hagati aho ntabwo ari icy'abantu batazi Imana, ahubwo ahanini bizaba ari icy'abantu bigeze kwita ubwoko bw'Imana, bazaba baragerereza za Leta, hanyuma za Leta zivumva neza, hanyuma ubumwe burakwereka bumaze gukwereka abana b'Imana bajya mu makuba. Nizo mpamvu y'izo makuba ya Yakobo. Turi kumwe? Mbese uzaba warubatse kuri Kirisito kugira ngo ubashe gutambuka muri ibyo bihe. Baravuze ngo ubwo ni ubwoko bw'Imana buzashyirwa mu mibabaro n'impagarara. Byavuzwe n'ubuhanuzi ko ari igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Uko ni ko Uwiteka avuga ati, twumvise ijwi riza we n'umushyitsi w'ubwoba, si iry'amahoro, amaso yose arasuherewe. Ayi, uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ariko azakirokoka. Ngo ni igihe cy'umubabaro wanjye, ariko babisubiremo bagatumbe, ariko azakirokoka. Icyo gihe abana b'Imana bazaba bameze nabi, abana b'Imana bazaba bahuye n'ingorane zikomeye cyane, ariko ibyanditswe byera biravuze ngo icyo gihe Yakobo azagenza gute? Yakobo azarokoka. Ntabwo abana b'Imana bazarimbuka bose, harimo abazapfa muri icyo gihe, ariko harimo abazasanganira Yesu batagenze gute? Badatuye. Yakobo mu bundi bwose azarokoka pe. Imana izigaragaza. Umva, baravuze ngo ijoro Yakobo yagiriye n'ishavu ubwo yagundaguranaga kandi asenga Imana ngo imukize amaboko ya Esawu, rigereranya uko abantu b'Imana bazaba bameze mu gihe cy'amakuba aheruka, kubera ubuhendanyi yagize kugira ngo yibonere imigisha ya se yari yaragenewe Esawu. Yakobo yarahunze ngo akize amagara ye, atera impungenge n'uko yakwicwa na mwene se. Nyuma y'imyaka myinshi yamaze mu buhungiro, mu itegeko ry'Imana yaratahutse, aherekejwe n'abagore be n'abana be, amacyo n'imikumbi, abashumba, abagaragu n'abaja, agaruka mu gihugu Yakobo cya kavukire. Ageze ku rugabano rw'igihugu cyabo, Yakobo yatera ubwoba n'ubwo Esawu yiteguye kuza kumusanganira, ari kumwe n'ingabo zitwaje intwaro. Yakobo akeka ko Esawu aje kwihorera. Yakobo yari kumwe n'abantu badafite intwaro, batagira gitabara, biteguye gusa kugirirwa kwicwa, kandi ku mutwaro w'ubwoba n'amaganya byamutsikaga hiyongeraho kwishinja kubera icyaha cye bwite, kuko ari cyo cyari kigiye guteza ako kaga. Ibyiringiro bye byari mu kugirirwa neza n'Imana gusa. Iyo umunyabyaha ari kumwungerezwa n'icyaha yakoze, iyo umunyabyaha ari gushinjwa n'icyaha yakoze, iyo urubanza rwagutse mu mutima w'umuntu, Imana ikamwibutsa ibyaha yakoze mu gihe cyashize, aba ari umugambi w'Imana kugira ngo umuntu yiyunge nawe, kandi nabaho yabona yandi, icyo ashobora kubona gusa akaba agize amahirwe ni ukugirira umugisha kunde ku Uwiteka Imana, ni ukugirirwa imbabazi n'Imana. Hari imbabare w'ibyaha bye kandi cyane bigatwikirwa. Hari umuntu w'Uwiteka atabara gukiranirwa. Hari umuntu w'Uwiteka yabonekeye. Hari umuntu wahishuriwe n'Uwiteka akamubwira ati ibyaha byawe urabibabariwe. Mbese iryo jwi uraryumvise, mbese iyo mbaraga yakujeho, mbese wababariwe ibyaha byawe nk'uko Yakobo yababariwe ibyaha bye, kandi nyuma yo kwinginga gukomeye cyane, mbese wowe bihagaze bite muvandimwe? Bitekerezeho neza. Magambo ni hafi gusoza. Baravuze ngo ni kuri paji 432. Ibyiringiro bye byari kugirirwa neza n'Imana gusa, intwaro yonyine yari afite yari amasengesho. Ku rwo ruhande ntacyo Yakobo atari yakoze cyo kumwongerera icyaha yakoreye mwene se, kugira ngo abone uko asakirana n'akaga yari agezemo. Iyaba nabizera Kirisito
kubwira mugenzi wawe yaba nabagenza gute iyo aba abizera Kristo bakora uko bashoboye kose bakaba mu mucyo nyakuri imbere ya rubanda ubwo begereje igihe cy'amakuba kugira ngo bakore mu gukora ibibaca intege kandi bakome imbere akaga ko kugabanya umudendezo w'umutimanama. Reka dusabe Imana cyane kugira ngo itwumve, kugira ngo tureke kwishyigashyira. Reka twe kuba mu itorero turi abapagani, dore imbere abantu bahereye bakora imirimo y'itorero, dore imbere abantu bahereye baza bakabatizwa ariko bakibatizwa batihanye, dore imbere abantu buriye inkike, dore imbere abantu batigeze bagira imizi kuri Yesu, dore imbere abantu babaye bari mu cyaha, dore imbere abantu bapakiriye kuri konte y'icyaha cyabo ariko bakaba bataragira icyo kuyivanaho, bataragira igihe cyo gukubura iyo nzu. Dore imbere icyo cyabereye ariko uyu munsi Imana yagendereye imatorero, Imana yagendereye umuntu wese wumva iki cyigisho, Imana yagendereye umuntu wese wumva icyo kibwiriza kugira ngo asubire mu mateka ye, yibaze ngo mbese narihanye, mbese koko narahindutse, mbese Imana yibiye amateka yanjye, mbese Imana yankoreye iki, mbese byagenze gute. Dusoreze Zaburi, Zaburi mirongo itatu na kabiri. Amakuba ya Yakobo azatambukwamo umuntu wenyine uzaba waragize ibyiringiro by'agakiza, umuntu wese uzaba warihanye ibyaha bye kandi akabwira anakwiye ruhande, umuntu utarigeze wishyigashyiga, induru z'ababwiriza bavugira ku ruhimbi, induru z'abayobozi b'amakorali birimo baririmbo barwana n'abaririmbyi babo, induru z'abatoza barwana n'abo bayobora bananiwe kubyumvikanaho, umwe amubwira bati hagarara aha kidahagarara aha, amubwira bati gira gutya sinange nagira gutya, izo nduru zose umunsi umuntu yakiriye Kristo zishyirwaho amateka, zishyirwaho iherezo. Induru zo kuba ngo babuze imisatsi ngo mwaka byaraba ngo musokoze neza, induru zo kuba ngo mwepfo ambara biniya abantu bakaboneza akabango yabo n'ukango n'amasuku ndiyambika, induru zo kugira gute, induru zo kuba ngo mwigira gutya abantu batuye turagira gutya, induru zo kuba ngo yamwe hagana mu cyumba agatege hagana gutya, induru zo kuba ngo tera aho unatera agatera hariya, izo nduru mu mutima w'umuntu zirahagarara, umuntu agashaka Imana yonyine yo yahemukiye kandi umuntu umuntu akavuga ati icyo nabona no kugira imbabazi n'Imana gusa, izo nduru zindi ziba zarangiye kandi ntabwo bazongera guteza ikibazo, ahubwo ikibazo kizasigara mu bandi ariko wowe wowe Imana izaba yakurose. Ndasaba Imana cyane kugira ngo guhora ya Baba Imana ibe mu mutima wawe, ndasaba Imana ngo Imana igendere mu mutima wawe ikumvishe ibijyanye n'ibi, ndasaba Imana ngo Imana ikore ku bugingo bwawe, ikore ku mutima wawe, itume wihana icyaha cyawe, we kuba mu itorero n'umupagani, we kuba hanze n'umupagani, ahubwo umwana w'Imana byemewe. Tatu kabiri Zaburi, hahirwa uwo wari w'icumuro cye ibyaha bye bigatwikirwa, hahirwa umuntu w'Uwiteka atabara gukiranirwa, umutima we ntube kuburiganya, ngicecetse amagufa yanjye ashakishwa no kuriha kwanjye umunsi ugiye, kuko ukuboko kwawe ku manywa na nijoro kwandemereraga, ibyuya byanjye bigahinduka nk'abapfawe mu cyi, nakwemereye ibyaha byanjye sinatwikiye gukiranirwa kwanjye, naravuze nti naturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe amuha urubanza, amuhaho urubanza rw'ibyaha byanjye. Nicyo gituma umukunzi wawe wese akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo, nuko umuzure w'amazi isanzuwe tuzamurengaho, ni wowe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzamotesha impundu zishima agakiza, nzakwigisha kwereka inzu unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho, ntimukabe nk'ifarashi cyangwa inyumbu zitagira ubwenge zikwiriye guhatwa n'icyuma cyo mu kanwa n'umukoba wo mu ijosi, utagira ibyo ntizakwegera, abanyabyaha bazabona imibabaro myinshi ariko ubiringira Uwiteka imbabazi zizakugota.
nakiranutse mwewe munezere uwiteka mwishime nafite ibiti bitunganye mwese mwe ibyishimo bibatere ku buzima bw'undi yesu ashimwe cyane hanyuma wari w'ibyaha bye icumuro rye bigatwikirwa hanyuma wari w'ibyaha icumuro rye icyaha bye bigatwikirwa hanyuma umuntu w'iteka atakibaraho urubanza atakibaraho ibyaha ngo ndetse muzaza muri bo akibabaye amagufa ye ari gusiroroka amagufa ye ari mahora amagufa ye ubwo aribwa kubera uburibwe bw'ibyaha bye ngo yemere ibyaha bye adakebakeba ngo nakwemere ibyaha byanjye ngo ntabwo natwikire gukiranirwa kwanjye ngo maze nawe uwiteka ubura urubanza rwanjye icyo witeka gushakaho ni ukwemera ibyaha byawe icyo witeka gushakaho ni ukwemera ko wacumuye ni ukwemera ibyaha byawe kandi ukabyaturira imana wicije bugufi ukabyaturira bagenzi bawe wicije bugufi ibyo wakoreye ku bwiherero ukabyatura ibyo wakoreye ku karubanda ukabyatura ku karubanda ibyaha bikaturwa mu izina ryaryo nta kubikikira ukiyunga n'imana n'abantu icyo gihe uzamenye ku rwego urupfu ugeze mu bugingo umunyacyaha ntasubize ibyibano uwaguze amadeni akayasubiza ubugize gute mbese umuntu akemera byose byose akabitunganya amenyeka mbere urupfu ageze mu bugingo uwiteka barebe neza uwiteka duhe umugisha aduhe kumva ibyo ngibyo kandi atume bidukoreraho mu izina rya yesu yasanga turi maso igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye mbese aho umwami azasanga